Hari ibyo yakoze yo ubwayo utabashije kumva, utabashije kumenya, ariko Yesu ashimwe muri byose. Amen. Mana, turagushimiye, akira amashimwe, ibyo wakoze ni iby'imbaraga, akira amashimwe aho wadukuye, akira amashimwe ku bw'abana, akira amashimwe ku bw'imiryango, akira amashimwe ya bene data babashije gufungura umunwa bakagushima, akira amashimwe ubuntu tugirira umunsi ku munsi, akira amashimwe aho utuvanye, aho utugejeje, akira amashimwe, ineza yawe ni ndende, akira amashimwe Mwami iri joro, akira amashimwe ku bw'uyu munsi waduhagazeho waturinze, akira amashimwe Yesu uko tugufite, akira amashimwe Yesu uko twaguhawe, akira amashimwe Yesu uko watwemeye, akira amashimwe Yesu uko utubereye maso, akira amashimwe Yesu uko uduhagije ubuntu bwawe, akira amashimwe. Wumve ko dushimye, kubw'imiryango wumve ko tugushimye, kubw'abana bacu wumve ko tugushimye, kubw'inshuti zacu wumve ko tugushimye, aho turi hose ibihugu turimo wumve ko tugushimye, imitima yacu yuzuyemo gushima. Pardon, haleluya. Shimwa Kristo, cyubahiro n'ikuzo bibi byawe, uri umwami mwiza, uri umunyembaraga, uri umunyamaboko, ibyo wakoze ni byiza, aho utugejeje ni heza, ntacyo tugushinja Mana, ntacyo tukugaya, uri Kristo ntama w'Imana nzima, niwubahwe, niwubahwe hafi na kure, niwubahwe mu buzima bwacu, niwubahwe mu bugingo bwacu, niwubahwe wa mugiraneza we, niwubahwe mwami ukomeye. Haleluya, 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 haleluya. Mana wagize neza, ubuntu bw'umunsi bwatugezeho, nushimwe, nusingizwe. Amen, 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 amina. Kristo yubahwe, Kristo ashimwe, Kristo asingizwe. Amen, amen. Haleluya. Yego, reka rero tugiye kwamamaza Yesu wazutse, tumushyire hejuru, tumwamamaze, nahabwe icyubahiro. Amen. Turasoma Matayo igice cya 26, umurongo wa 26, pardon, kugera ku wa 28. Matayo igice cya 26, umurongo wa 26 kugera ku wa 28, niho tugiye gusoma. Haravuga ngo, umutwe waho w'amagambo uravuga ngo Yesu atanga ifunguro ryera. Tuje kwamamaza Yesu twahawe, ni muzima, nubwo tuzibuka ko yavutse, ariko ntukubyibuka, ntabwo tukimurindire cyangwa ntabwo azaza ejo bundi, hoya, yaraje, ari muri twe, ni umwami. Haleluya. Turabyibuka rero tukamushimira. Ubu rero tugiye kwibuka Yesu ko yadupfiriye ari mu ruhande rwacu, ko amaraso ya Yesu ko tuyafite. Haleluya. Amaraso ya Yesu ko tuyafite. Imana ishimwe. Nizere ko mwiteguye, wateguye ji yawe, wateguye umugati, tujye kujya ku igaburo ryera. Amen. Tukamamaza ubwo buntu twagiriwe, ubuntu bw'igorogota twagiriwe, tukabwamamaza. Amen. Yesu atanga ifunguro ryera. Bakirya yenda umutsima, arawushimira, arawumanyagura, awuha abigishwa be, arababwira ati nimwende murye, uyu ni umubiri wanjye. Amen. Yenda igikombe aragishimira, arakibaha, arababwira ati munywere kuri iki mwese, kuko yari amaraso yanjye y'isezerano rishya ava ku bwa benshi ngo bababarirwe ibyaha. Amen. Reka twongere dusome Matayo igice cya 1, umurongo wa 23. Matayo igice cya 1, umurongo, urakoze, wa 23, haravuga ngo: "Dore umwari azasama inda kandi azabyara umuhungu, azitwa Imanuweli," bisobanura ngo Imana iri kumwe natwe. Hareruya! Dore umwari azasama inda kandi azabyara umuhungu, azitwa Imanuweli, risobanura ngo Imana iri kumwe natwe. Imana iri kumwe natwe. Tuje kubihamya ngo Imana iri kumwe natwe. Tugenda, Imana iri kumwe natwe. Dusinziriye, Imana iri kumwe natwe. Duhagaze, Imana iri kumwe natwe. Mu gusoza uyu mwaka, Imana iri kumwe natwe. Ahangaha hakora ukwizera kwatura ibyiringiro byacu no kwamamaza uwo twamenye uwo ari we. Imana iri kumwe natwe. Yesu twaramuhawe. Ni ukuvuga ngo turamurindiriye ngo azaza iki? Oya, ari kumwe natwe, ari kumwe natwe. Haleluya! Ari kumwe natwe, Umukiza ari mu ruhande rwacu, Umwami, ntacyo tuzaba, Umwami. Haleluya! Ari kumwe natwe. Ngo dore umwari azasama inda kandi azabyara umuhungu. Uyu Yesu yaraje, nibyo turimo muri iyi minsi, Noheli, kubyibuka, nibyo turimo. Yesu yaraje, ariho, ni muzima, uko biri kose ari kumwe natwe mu bihe byose. Kandi azabyara umuhungu, azitwa Imanuweli, bisobanura ngo Imana iri kumwe natwe. Ukaba warakiriye Yesu nk'Umwami n'Umukiza, Imana iri kumwe natwe. Aho nyine muri Yesu niho duhindurirwa identité, tukitwa abana b'Imana. Kubera iki? Kubera amaraso ya Yesu. Aho tuje kwamamaza, tuje gusingiza, tuje gushyira hejuru. Amen. Emmanuel, Imana iri kumwe natwe. Dukomere Imana amashyi. Imana yongeye kwibuka umuntu ikaduha Yesu. Iki ni igitangaza gikomeye Imana yadukoreye, kuko ntibatubeshyeraga. Icyaha, umuntu yahemukiye Imana ku manywa y'ihangu, arayitenguha, arayisuzugura, ntiyumvira ibyo yavuze. Ariko Imana, kuko ari urukundo, Imana ari inyabuntu, ishyiraho andi mahirwe. Iravuga ati: "Uzemera uwo agaca hano muri Yesu, uwo nguwo azagaruka mu rugo, azagarurwa mu rwuri." Hareruya, hareruya! Azagarurwa mu masezerano yo kubana n'Imana iteka ryose. Rero Yesu turamushimiye, ahabwe icyubahiro. Mbanje kukubwira ngo umenye ngo Imana muri kumwe, Imana iri mu ruhande rwacu, ntituzanyeganyezwa, ntacyo tuzaba. Niba Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu yaba nde? Iryo jambo niryo twasengeyemo cyane muri uku kwezi. Tugaruke muri Matayo 26, umurongo wa 26. Matayo 26, umurongo wa 26 turageza kwa 28. Niho twasomye ngo: "Bakirya yenda umutsima, arawushimira, arawumanyagura, awuha abigishwa be." Nizere ko mwiteguye. Reka buri wese afate icyo yazanye, umugati wazanye, ubundi dusenge. Ndasaba, reka Eugene asenge mu izina rya Yesu. Amen. Sorry gatoya, nihagira undi usenga. Okay, reka nsabe, reka nsenge. Mana Data wa twese, turagushimiye Mwami, uri mwiza. Turagushimiye waduhaye Yesu, uduha Yesu ku buntu, uduha Yesu kubw'imbabazi zawe, uduha Yesu ngo adupfire. Uduha Yesu. Yesu nawe turagushimiye. Aho uri senga ushimire Yesu. Turagushimiye ko watwemeye, Mukiza. Turagushimiye ko wapfuye ku musaraba ku bwacu. Turagushimiye ko watanze ubugingo bwawe ku bwacu. Turagushimye ko wamennye amaraso yawe ku bwacu. Ku bwacu warapfuye, ku bwacu urazuka, ku bwacu Yesu, ku bwacu waratwemeye, uradukunda, udukunda turi babi, udukunda turushye, udukunda turi abanyamivumo, turi kure y'amasezerano, icyaha cyari cyaradushyize kure, ariko udutoragura iyo kure, utwigiza hafi. Yesu, ndabigushimiye. Yesu, nubihererwa icyubahiro. Naho twananirwa mu rugendo, naho hari igihe tugera, ariko twibutse ubuntu watugiriye, twibutse urukundo rwawe rwinshi, Mwami. Shimwa, shimwa, shimwa Mwami, shimwa, nubishimirwe, nubishimirwe, nubishimirwe. Turasenze Yesu, migati twazanye, hinduka umubiri wawe mu izina rya Yesu. Wa mubiri wawe wakubiswe, watewemo imisumari mu mutwe, wa mubiri wawe kugira ngo imitwe yacu ibohoke, wa mubiri wawe wakubiswe inkoni kugira ngo twe tubohoke, wa mubiri wawe wikorejwe umusaraba, Mwami, ugenda inzira yose kugira ngo ibyo twari twarikorejwe n'ibyaha n'abantu n'abagome bituveho. Wa mubiri wawe watewe imisumari mu kiganza cy'iburyo n'icy'ibumoso, uko niko wabyemeye. Turasenze ngo imigati yacu ihinduke umubiri wawe, uwo mubiri wawe nyine, amaboko yacu ngo abohoke, ibyo wowe wemeye kubyishyiraho ngo ayace abe mazima. Wa mubiri wawe wapfumuwe ibirenge, Mwami, Mwami, muri ibyo birenge nyine kugira ngo intambwe zacu n'ibirenge byacu bibohoke, bibe bizima, tube bashya, tube amahoro. Aha ni hahandi tuza kukwamamaza. Ni wa munsi tuvuga ngo Kristo ni muzima, ni wa munsi duhamya ngo umubiri wawe ntukiri mu mva. Turasenze Mwami, kugira ngo imigati yacu ihinduke umubiri wawe, wa mubiri wawe washyizwe mu mva, kugira ngo natwe aho imibiri yacu yari yarashyizwe, wowe warabyemeye bikubaho, kugira ngo udukureyo, kugira ngo udusayure, kugira ngo utuvaneyo. Yesu ushimwe, kubw'amaraso yawe tube bashya, kubwo mu mubiri wawe dukire, mu mubiri wawe hagendamo ubuntu bukiza. Wa mugore wari ufite icyago yakoze ku ikanzu, yakoze ku mubiri wawe, icyago cye kirashira, icyago cye kirarangira. Mwami, ndasenze imigati yacu ihinduka umubiri wawe, ugenda mu buzima bukiza, ugendamo amahoro, ugenda mu ihumure, kugira ngo natwe aho twari tubuze ihumure turibone. Wa mubiri wawe ntawakuriyeho ngo agume uko yari ari, ahubwo tugenda tuba bashya, tugenda tuba bashya. Shimwa Mwami, shimwa ko tutagipfuye, shimwa ko turi amahoro, shimwa ko turi bazima, shimwa Yesu. Haleluya, shimwa Mwami, shimwa Mwami, shimwa Mwami. Cyubahiro n'ikuzo bibi byawe, izina ryawe nirihimbazwe. Haleluya, haleluya, amen, amen. Komera Yesu amashyi, komera Umwami w'abami amashyi. Haleluya, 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 haleluya. Kristo yubahwe, Kristo ashimwe, Kristo asingizwe, Kristo ahabwe icyubahiro. Amen, amen, amen. Dufate ibikombe byacu. Imana ishimwe. Turacyasenga. Aravuga yenda igikombe ku murongo wa 27, yenda igikombe aragishimira, arakibaha, arababwira ati: "Munywere kuri iki mwese, kuko ari amaraso yanjye y'isezerano rishya ava ku bwa benshi ngo babarirwe ibyaha." Amen, amen. Sinzi niba Eugenie yabonetse. Yego, Rititsi senga. Ntabwo ndaboneka. Ni Ritisenga. Yesu, turagushima. Haleluya. Turi imbere aha ngaha twaje kwibuka, kuko waratubwiye ngo ibi tujye tubikora bibe urwibutso rwawe. Tuje kubyibuka ibyo wadukoreye, Mana, tugushima, tuguhimbaza. Mana, dufite jus mu birahure no mu bikombe meza. Amaza Yesu uri mwiza. Shira imbaraga yawe. Haleluya. Iyi jus ihinduka amaraso yawe, umwuzu w'amaraso yawe. Mana, habonekemo ya maraso yawe yavuye avanze n'ibyo yagiye kimana. Mwana, bihinduke ya maraso yawe, Mwana, yavuye avanze n'amarira. Habonekemo ya maraso yawe, Mwami, yavuye mu mutwe utandukanye. Yego Mwami. Habonekemo ya maraso yawe, Mwami, yavuye bagukubise inkoni 39, havamo amaraso. Ndasenze amaraso yawe, habonekemo amaraso yavuye mu biganza, yavuye mu birenge, bagiye kukubamba ku musaraba. Mu izina rya Yesu Kristo, habonekemo ya maraso yawe yavuye mu ruhu avanze n'amazi. Mu izina rya Yesu Kristo, Yezu, iyi jus turasenze, izi jus dufite zose zihinduke umwuzuro w'amaraso yawe, amaraso wakoze ku bwa benshi ngo tubabarirwe ibyaha, amaraso y'isezerano rishya, amaraso y'igitambo cy'umwana w'intama adukuraho ibindi bitambo byose, Mwami, bataguturukaho. Turasenze ngo, Mwami, aya maraso, Mwami, y'isezerano rishya anyura andi masezerano yose atava ku Mana, abe ya maraso, Mwami, ahumanura, amaraso meza, amaraso mazima, amaraso y'Imana, amaraso akiza akabatura. Mu izina rya Yesu Kristo, turasenze ngo, Mwami, zihinduke wa maraso yawe, Mwami, amaraso wamenye udukiza, utwitangira, uko wababajwe, amaraso akameneka. Ayo maraso aboneka muri ibi bikombe n'ibirahure byacu, Mwami. Haleluya. Aya maraso nibura y'Umwami, aya maraso atuhumure, aturogore, atubohore, Haleluya. aducire ingoyi zituboshye, adukurure ikintu cyose, Mwami, cyadutanyaga nawe, Mwami, adukurure cyaduhumanyaga kibe kitakuvaho, mu izina rya Yesu Kristo. Turakomeza kugushima, Mana, kubw'amaraso yawe, amaraso agenda mu mbaraga zikiza, amaraso meza. Haleluya. Mu izina rya Yesu, amaraso yawe, Yesu Kristo, ni ay'agaciro. Agushimira, Yesu Kristo. Yego Mwami. Mana, ndasenze ngo iyi jus ihinduke umwuzuro w'amaraso yawe, kandi turabyemera mu izina rya Yesu Kristo. Turagushima kubw'amaraso yawe, turabikoze mu byibuke kuko wabitubwiye. Mwami, faveur watugiriye, turagushima. Ushimirwe kubw'aya maraso, Mwami. Dushimye kuko icyabeje mu birahure byacu n'ibikombe byose bihindutse umwuzuro w'amaraso yawe. Ushimirwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen. Imana ishimwe, Umwami ahabwe icyubahiro. Reka dufate umubiri wa Yesu, ariko mbere yo gufata umubiri wa Yesu, reka tubanze dutekereze. Bibiliya iravuga ngo mwininire mbere yo kwegera ameza y'Umwami, ngo mwininire murebe ko ntacyo mugawa. Reka dukore isengesho ryo kwihana, usaba Imana imbabazi ibyo wakoze uyu munsi, ibitatunganye, saba Imana imbabazi abo wahemukiye. Reka dusenge. Umuntu wese hano, kwihana ni personnel, ni umuntu ku giti cye, ni wowe uzi aho bitagenze neza, ni wowe uzi aho bitakunze. Saba Imana imbabazi. Imana, ngirira ubuntu, tweze, duhanagureho buri mugayo wose, utubabarire. Tubabarire, Yesu, ibyo tutatunganije, tubabarire mu mikorere yacu, mu mirebere yacu, mu migenzereze yacu. Tugusabye imbabazi, tugusabye imbabazi. Wavuga ngo ntituri abanyabyaha, twaba twise Imana inyabinyoma. Nubwo hari aho twagiye mu nzu yawe, bagiye mu nzu yawe basenze, ibyo byose tweze, dutunganye, dukureho uwo mugayo wose, Mwami, duhanagureho buri kintu cyose mu izina rya Yesu. Tubabarirwe nawe, tugirirwe ubuntu nawe, Mwami. Haleluya, haleluya, haleluya! Shimwa, Yesu. Abantu banje, mumbabarire ibyaha by'igihugu. Yesu, mbabarire, mbabarire kubw'umuryango wanjye, mbabarire kubw'urubyaro rwanjye, mbabarire, Yesu, kubw'urugo wampaye, umbabarire kubw'uyu murimo. Mara Yesu, ndi hano ngusabye imbabazi. Icyandiko cy'ibyaha cyari kindiho, ukimbabarire. Nsabye imbabazi, Mwami. Umbabarire ikintu cyose. Urakoze Yesu, nakiriye imbabazi zawe, nakiriye ubuntu bwo kubabarirwa mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami, turagushimiye, singizwa none n'iteka ryose. Amen, amen. Reka dufate umubiri wa Yesu. Haleluya. Turaba dusenga dushimira Yesu. Yesu, turagushimira, turagushimira ko wadupfiriye, turagushimira ko twongeye guhura n'umubiri wawe kugira ngo imibiri yacu ibe mishya. Turagushima ko twongeye guhura n'umubiri wawe kugira ngo imibiri yacu ikire. Turagushimira ko twongeye guhura n'umubiri wawe kugira ngo ibyari byaradufashe mpiri mu mibiri yacu bivemo. Turagushimiye ko twongeye guhura n'umubiri wawe. Ubu dufite Yesu wazutse, dufite amaraso yawe, n'ubuntu bukomeye. Ineza watugiriye ntigereranywa, ineza watugiriye iratangaje. Ubishimirwe Mwami, ubishimirwe, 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 ubishimirwe ko duhuye n'umubiri wawe, imibiri yacu ibe mishya, mu mwuka wacu habe hashya, mu bugingo bwacu habe hashya, mu mibiri yacu habe hashya, tube bazima mu izina rya Yesu. Ibyaha byatugendagamo bimenagurike, inzandiko z'ibyaha zari ziturimo zimenagurike mu izina rya Yesu. Ubuntu bwawe budutwikire, imbabazi zawe Mana zitubeho, ineza yawe Mana ibe kuri twebwe mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami, turagushimiye Mwami, nuhimbazwe, nusingizwe. Haleluya, amen, amen. Reka dufate amaraso ya Yesu. Haleluya, haleluya. Turagushimira Yesu, amaraso yawe natwoze. Twasabye Data wa twese imbabazi, ariko kuko duhuye n'amaraso yawe, reka twozwe, reka twozwe, dutunganywe, nadukureho icyaha cyose. Amaraso yawe natubohora ingoyi z'ibyaha. Amaraso yawe Yesu natunyuremo, nanyure mu mwuka wacu, nanyure mu bugingo bwacu, nanyure ku mazina yacu, nanyure muri twe, twuhagire. Amaraso yawe adushyiremo ubuzima, ubuzima bwo kwezwa, ubuzima bwo gutungana, ubuzima bwo gukunda Imana, ubuzima bwo gushaka Imana mu izina rya Yesu. Yesu, amaraso yawe yeze buri kintu cyose, yeze mu bana bacu, mu miryango yacu, icyandiko cy'icyaha cyose cyari kituriho mu mitima yacu, mu bugingo bwacu, gihanagurwe. Impaka zose z'ibyaha zari zituriho zituveho mu izina rya Yesu Kristo. Nonaha tugisenga Mwami, tugirirwe ubuntu nawe. Kubw'amaraso ya Yesu tunyoye, tube bazima. Kubw'amaraso ya Yesu duhawe, dutunganywe. Kubw'amaraso ya Yesu tubone ihumure. Kubw'amaraso ya Yesu tuvurwe, imibiri yacu ibe mizima, tube bazima, tube bashya, tube bashya muri Kristo Yesu, tube bashya mu migenzereze yacu, tube bashya, tube bashya. Haleluya, haleluya, tube bashya, tube bashya. Asante Yesu, ndagushimiye Mwami, icyubahiro n'ikuzo biri byawe. Ndagushimiye Kristo, amaraso yawe Yesu natunyuremo, nanyure mu mwuka wacu utunganywe rwose, nanyure mu mwuka wacu ibyatunanizaga biveho, nanyure mu mwuka wacu twakire kuruhuka, nanyure mu mibereho yacu tumererwe neza. Amaraso yawe Yesu natunyuremo rwose, nanyuremo twongere tugubwe neza, tuvugurure ngo ni amaraso y'isezerano rishya. Vugurura Mwami, vugurura muri twe amasezerano yacu nawe Yesu avugururwe, ibyo twemeye kugukorera bivugururwe, amasezerano waduhaye avugururwe, tube bashya mu izina rya Yesu. Ni amaraso y'isezerano rishya mu izina rya Yesu Kirisito. Amaraso yawe Yesu, ubwo twayanyoye tukaba duhuye n'ayo maraso, tukaba tunywa ayo maraso, nacengere mu ngingo zacu, tube bazima, imibiri yacu ibe mizima, ibyari byabayemo ibyaha bigahinduka ingeso n'imivumo bivemo, bituvemo. Isengere, dutangiye gusenga mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu. Yesu, Yesu, amaraso yawe natunyuremo, nanyure mu mitwe yacu, igihimba, amaguru n'amaboko, nanyure mu myumvire yacu, mu mikorere yacu, nanyuremo mu biganza byacu, mu migendere yacu. Maraso ya Yesu nanyuremo, namire bunguri andi masezerano yose yatuburanyaga. Haleluya! Kuko ari amaraso agendamo isezerano rishya. Isezerano ryose ritava ku mwuka w'Imana rimirwe bunguri n'amaraso ya Yesu. Icyaturwanyaga kitava ku Mana kimirwe bunguri n'amaraso ya Yesu. Ibyaduhigaga bimirwe bunguri, haleluya, n'amaraso ya Yesu. Ibyatwirukankanaga bimirwe bunguri n'amaraso ya Yesu. Ibyari byaratuzambije bimirwe bunguri n'amaraso yawe Mwami, n'amaraso y'isezerano rishya. Turihuza n'isezerano rishya. Ihuze n'isezerano rishya. Senga, senga ahantu uri uti: "Ndihuza n'isezerano rishya rigenda mu maraso ya Yesu." Haleluya! Turihuza n'isezerano rishya rigenda mu maraso ya Yesu. Isezerano rya Yesu rigenda mu maraso yawe rishya, ndihuza naryo, ndarihuza n'ubuzima bwanjye, ndarihuza Mwami n'amazina yanjye, ndarihuza n'imigendere yanjye, ndayihuza n'amasezerano yanjye, ndayihuza, ndayihuza. Iri sezerano rishya rigenda amaraso ya Yesu, ndarihuza n'ibiganza byanjye, ndarihuza n'imigendere yanjye mu izina rya Yesu. Mbe mushya, byanjye byose bibe bishya mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya! Amaraso yawe Yesu azibure twumve. Rebwira Yesu, amaraso ya Yesu azibura imyumvire yacu twumve, azibura imikorere yacu twumve, mu mwuka wacu, mu izina rya Yesu Kirisito. Yesu, Yesu, Yesu Mwami Yesu, amaraso yawe natunyuremo rwose, nakuremo ibitagomba kubamo mu izina rya Yesu. Maraso yawe nego nasibanganye ibyo Satani yari yaradusizeho, ibyo abagome bari baradusizeho. Maraso ya Yesu, isengere, turacyasenga, namire bunguri ibyari bitwirukankanye nk'uko ingabo za Farawo zirukankanya Abisiraheli, ariko ngo izimira nkeri mu Nyanja Itukura. Natwe ibyari bitwirukankanye bimire nkeri, inyanja y'amaraso ya Yesu bidukize. Ibyadutwazaga igitugu bivemo, indwara. Senga, turacyasenga dukoresha amaraso ya Yesu. Ibyari indwara zikire, amaraso ya Yesu aravura. Ibyaha byari byarabaye ingeso bivemo mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu Kirisito, mu izina rya Yesu Kirisito, mu izina rya Yesu Kirisito. Yesu, turisengeye. Isengere, isengere kubw'amaraso ya Yesu, kubw'amaraso ya Yesu. Sengera umutima wawe, ibyari biruhije umutima wawe, amaraso ya Yesu, haleluya, yoroshya ibintu. Amaraso ya Yesu asibura inzira. Amaraso ya Yesu, ibyari bibabaje imitima yacu, ni igihe cyo kwakira ihumure. Ihumure ryarabonetse ubwo Yesu yavukaga. Mu maraso ya Yesu hagendamo ihumure. Iryo humure, iryo humure, mu izina rya Yesu Kirisito, mu izina rya Yesu. Amaraso yawe Yesu nanyuze mu ihumure muri twe. Ihumure, ihumure, ihumure ryawe Yesu niritunyuremo. Ihumure ryawe Yesu, haleluya! Waraje Yesu, uri muzima, uri muzima. Amaraso yawe Yesu, bwira amaraso Yesu ngo: "Tunganye inzira zanjye." Amaraso Yesu aratunganya. Bwira Yesu ngo: "Ntunganyirize inzira, ibitari bitunganye bitungane, ibyari bijagaraye bisubire ku murongo." Mu izina rya Yesu, kubw'amaraso ya Yesu, ibyari bijagaraye mu buzima bwacu bijye ku murongo. Satani yari atujagaraje, akajagaraza imitima yacu. Mubwire ngo no, Kirisito ni muzima. Hamya ibyiringiro byawe, hamya kwizera kwawe. Haleluya! Hamya, hamya. Ndahamya ko amaraso ya Yesu ari mazima, ari amaraso meza, ni amaraso y'igiciro cyinshi, ni amaraso andinda, ni amaraso anyoza nkaba mushya. Haleluya, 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 haleluya. Amaraso yawe, Mwami, aduhindurira identité. Bwira amaraso ya Yesu ngo mpindura, mpindura, aduhindure. Niba duhindurira identité, twari abanyabyaha tukitwa abana b'Imana. Mubwire amaraso ya Yesu ngo mpindura, hindura muri njye, hindura ibitari byo bivemo, hindura ibyayobye bisubire kuri gahunda, hindura ibyari bicuramye bicuramuke, hindura ibitari mu mwanya wabyo bijye mu mwanya wabyo muri njye. Bwira amaraso ya Yesu ngo mpindura, hindura imikorere yanjye, hindura imitekerereze yanjye, hindura imyumvire yanjye, hindura aho ntasomaga ijambo nsoma ijambo, hindura, hindura, hindura mu byo nifuzaga kugeraho, hindura mu nzira zanjye aho nacaga hatariho. Amaraso Yesu araza akadupositionna ahakwiriye hazima, mu izina rya Yesu. Asante Yesu. Shimwa Mwami, shimwa Mwami, shimwa Mwami, shimwa kubw'amaraso ya Yesu. Mu maraso ya Yesu, Abaheburayo 12:24, hagenda mu ijwi rivuga abo turi bo. Aradusobanura, amaraso Yesu aradusobanura abo turi bo. Bwira amaraso Yesu ngo mvugira. Amaraso Yesu akuvugire mu bantu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amaraso yawe Yesu namvugire, namvugire. Abaheburayo 12:24, ngo mwegereye na Yesu umuhuza w'isezerano rishya, ngo mwegereye n'amaraso avuga ibyiza. Haleluya! Abavugwaga nabi, muhanagura ibyo bintu. Amaraso Yesu arahanagura, arahanagura abo batutse, ikintu cyose wari uzi cyaturutse mu munwa w'umuntu kitari cyo, gisibwe n'amaraso ya Yesu. Isengere, turacyasenga. Haleluya, haleluya. Maraso ya Yesu, nyuza mvaneho inzandiko zose mbi, ibyo abantu, ibyo bavuze, ibyo bandikishije umunwa wabo. Mwami Yesu, imivumo bitava ku mwuka w'Imana byose, Yesu, izo nzandiko zose mbi ziveho mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Amaraso yawe Yesu nabingureho. Amaraso yawe Yesu amvugire, amvugire hafi na kure, amvugire aho ntari, asobanura uwo ndi we. Amaraso Yesu yatuvugira avuga ko turi abana b'Imana. Amaraso Yesu yatuvugira avuga ko twababariwe. Amaraso Yesu avuga ati ingeso yarayiretse. Amaraso ya Yesu natuburanire, amaraso ya Yesu natuvugire, amaraso ya Yesu natubeho. Amaraso ya Yesu namira ibitava ku mwuka w'Imana byose. Haleluya! Icyubahiro kibi cyawe, Mwami. Ndagushimiye, Mana. Shima Yesu, reka dushimire Yesu. Yesu, turagushimiye, warakoze kudupfira, warakoze kutwitangira, warakoze Yesu. Ntacyo dufite twaguha, ariko imitima yacu iragushimira. Ntacyo dufite Yesu uko twabigenza, ariko wumve ko tugushima. Ntabwo dufite uko twabikora, ariko wumve ko tugushimira. Ntabwo dufite uko twabyitwaramo, ariko kuko birarenze, ni ibintu birenze ibintu wadukoreye. Turagushimye, uri kumwe natwe Yesu, aho nyine uri kumwe natwe aho turi, uri kumwe natwe tugenda, uri kumwe natwe twicaye, uri kumwe natwe ku manywa, uri kumwe natwe nijoro. Haleluya! Reka twipfuke, twishyireho uburinzi, dusengere uburinzi mu maraso ya Yesu. Amaraso ya Yesu araturinda, araturinda. Ishinganishe n'ibyawe byose mu maraso ya Yesu. Mwami Yesu, turagushimiye, twisengeye uburinzi mu maraso yawe. Amaraso ya Yesu aturinde kugwa mu byaha, adushoboze kureka ingeso mbi, atubature mu byaha. Amaraso yawe Yesu atume twemerwa. Amaraso yawe Yesu. Naturinde, nandinde, narinde iki cyumba cy'amasengesho, narinde iyi mirongo yose gikoreraho. Mu izina rya Yesu, amaraso ya Yesu naturinde Mwami, narinde amazina yacu ahantu hose yanditse, tuyafatanije n'amaraso ya Yesu, tuyatwikirije amaraso ya Yesu. Mu izina rya Yesu Kirisito, amaraso yawe Mwami, haleluya. Amaraso yawe Yesu atume twemerwa, amaraso yawe Yesu aduhindure bazima, amaraso yawe Yesu aturindire mu nzu, mu mazu turimo, aho dutuye, mu midugudu dutuyemo, amaraso yawe Yesu naturinde, amaraso yawe Yesu atubeho, abe ku mitwe yacu, atubeho, haleluya. Amaraso yawe Yesu narinde urubyaro rwacu, narinde abana bacu, amaraso yawe Yesu naturinde, amaraso yawe Yesu tuyishyizeho nk'ikimenyetso, ishyireho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu, turacyasenga ngo ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu kikubeho, ngo abafite icyo kimenyetso nta teka bazacirwaho. Haleluya, haleluya, haleluya. Amaraso yawe Yesu, abafite icyo kimenyetso cy'amaraso yawe Yesu nta teka bazacirwaho. Nishyizeho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu, tukishyizeho. Ibindi bimenyetso byose byari bituriho tubisibishije amaraso ya Yesu. Ibindi bimenyetso byose byaturokarizaga ahatariho, bikaduhuza n'ibibi n'ababi, ibyo bimenyetso turabisibye n'amaraso ya Yesu. Senga, turacyasenga. Ibindi byatwirukankanaga kubera amasinye n'amasembore yari aturiho, dusutsemo amaraso ya Yesu ngo nabihanagure, hasigare ikimenyetso kimwe gusa ku gahanga kacu cy'amaraso ya Yesu, ngo abafite icyo kimenyetso nta teka bazacirwaho. Mu mwuka wacu dushyizemo icyo kimenyetso cy'amaraso ya Yesu, ku mazina yacu hajyaho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu, ku mibiri yacu hajyaho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu. Icyo gihe iyo ufite indasago umeramo amaraso ya Yesu, ukazikuraho mu mwuka, ukazisiba, connexion yaguhuzaga n'ibyo bintu ukayifungisha amaraso ya Yesu. Ni mwisengere, turacyasenga. Amaraso ya Yesu turacyayishyiraho, ishyireho amaraso ya Yesu. Mu izina rya Yesu, ibirenge byanjye mbishyizeho amaraso ya Yesu, birindwe mu maraso ya Yesu. Amaboko yanjye nyashyizeho amaraso ya Yesu, amaguru yanjye nyashyizeho amaraso ya Yesu, igihimba cyanjye ngishyizeho amaraso ya Yesu, n'urugingo rwose rugize igihimba cyanjye nshyizeho amaraso ya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Amaraso yawe Yesu, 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 amaraso yawe Yesu atugire bashya, twemerwe kubw'amaraso yawe, twemerwe kubw'amaraso yawe, amaraso yawe Yesu aturinde n'ibyacu n'abacu mu izina rya Yesu. Reka dusengere ejo icyumweru tuzatangira ejo, menamo amaraso ya Yesu, turacyakoresha amaraso ya Yesu kubw'icyumweru tuzatangira ejo. Gisengere, usengere imirimo y'amaboko yawe, usenge aho uzajya hose, isengere. Ntabwo dusenga umunsi twawugezemo, dusenga kare. Nyankunda kubabwira ngo ntabwo usenga ibintu wabigezemo, usenga kare, ahubwo hagira n'ikiba kigazasa ngo waratambitsemo amaraso ya Yesu, kigazasa ngo waratambitsemo umusaraba, kigazasa ngo waratambitsemo ubuntu bw'igorogota. Haleluya, haleluya. Amaraso Yesu yaminjagira mu cyumweru tuzatangira ejo mu izina rya Yesu. Gahunda zose mfitemo kuva kuri tariki ya 22 kugera ku itariki ya 28, ndaminjagiramo amaraso ya Yesu mu izina rya Yesu. Kuri buri munsi mufatanije n'amaraso ya Yesu, imigambi itari y'Imana iveho, ibyansabirizaga ibyo biveho, imikorere y'umwanzi n'abagome ibyo byose biveho. Nsutsemo amaraso yawe Yesu, amaraso yawe azandinde, azabane nanjye, amaraso yawe akumire, amaraso yawe Kristo azabane nanjye, iki kimenyetso kizangendeho, amaraso yawe abe mu kazi kanjye, ibyo ngambirira gukora mpirwe. Ijambo ryawe riravuga ngo twerekeje amaboko hose uzaduha umugisha. Amaraso yawe Yesu atugezeho imigisha yacu, ibyo wasinyiye kuri twe bitugereho nk'uko wabigambiriye. Amaraso ya Yesu adukize mu nzira zacu zose iki cyumweru. Amaraso ya Yesu, amaraso ya Yesu azatugendeho, amaraso ya Yesu adukize, amaraso ya Yesu adukorere, azadukorere. Haleluya, haleluya. Amaraso ya Yesu, amaraso yawe Yesu agenda mu isezerano rishya, amira andi masezerano yose y'abantu abasezeranye kutugirira nabi muri izi mpera z'umwaka, bisibe biveho. Ibyo Satani yari yarasezeranye n'abadayimoni n'abamukorera biveho mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami, twakiriye ubuntu bwo kugubwa neza kubw'amaraso yawe. Haleluya. Turasasegesa amaraso ya Yesu. Reka dusengere abana, abana, umuntu wese ufite abana basengera, ubavuge mu mazina, ubaminjagireho amaraso ya Yesu. Abaheburayo 12:24 ngo mwegereye na Yesu, mwegereye n'amaraso aminjagirwa, yaminjagire ku rubyaro rwawe. Muri ibi biruhuko, abana benshi bari mu biruhuko ahantu henshi, muri ibi biruhuko babe amahoro, bagubwe neza. Haleluya, haleluya. Amaraso yawe Yesu turayaminjagira ku rubyaro waduhaye, abana waduhaye Mwami. Umuntu wese wateranye, umuntu wese unkurikiye ufite abana, abana turabasengeye, tuminjagiyeho amaraso ya Yesu ku mazina yabo. Yewe Yesu we, yewe Yesu, yewe Yesu, yewe Yesu, yewe Yesu, yewe Yesu. Amaraso yawe yayandi aruhura, amaraso yawe, amaraso yawe Kristo, amaraso yawe, amaraso y'abatunganya inzira zabo, amaraso yawe, ikimenyetso cy'amaraso yawe Yesu kibabeho, nikibabeho rwose. Ikimenyetso cy'amaraso yawe kibe kuri buri mwana, kimubeho Mwami, mu izina rya Yesu. Amaraso ya Yesu abavugire, amaraso ya Yesu abihishurire, Mwuka Wera w'Imana ubemeze, abana bacu bagukorere Yesu, bagukunde kuko wabakunze. Erega nyine nabo warabapfiriye ku musaraba. Haleluya. Amaraso ya Yesu abe ku bana bacu muri iki cyumweru, baba amahoro, ubuzima bwabo buba amahoro, asibe ibitava ku Mwuka w'Imana byose, abana bacu baba amahoro, bagubwe neza. Amen, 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 amen. Reka dusengere abarwayi. Turacyasengesha amaraso ya Yesu, turacyasengesha amaraso ya Yesu, ngo ni amaraso y'isezerano rishya avuga ibyiza kurusha ya Beri. Haleluya, haleluya. Mwami Yesu, turagushimiye, turagushyira hejuru, uri mwiza Mwami, turagukunda, ni wowe Mana, uri mwiza, uri mwiza. Turasengeye umurwayi wese wateranye n'abizereye abarwayi, ababa bafite mu ngo, ababa bafite mu miryango, tubacucagiyeho amaraso ya Yesu. Amaraso ya Yesu avura, n'abavure, navure Yesu abarwayi bose. Turasenze ngo amaraso yawe Yesu n'abavure, n'abavure Mwami. Amaraso yawe Yesu avura, n'abavure, n'abavure, n'abavure rwose, n'abavura abahamagara amazima, navure buri muntu wese. Haleluya, haleluya. Amaraso yawe Yesu ababeho, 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 abakize. Tuyaminjagiye mu mutwe, igihimba, amaguru n'amaboko, iyi mibiri yari irwaye. Umwuka niwo ubanza, bundi iyo umuntu yatewe mu mwuka niho bihera. Turasenze Mwami, mu mwuka wabo, mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, shyiramo ubuzima. Abarwayi dufite mu gitabo bavure Mwami, buri muntu wese urwaye dusengana muvure, muvure Yesu. Dusutse mu buzima, amaraso ya Yesu avura, mu mubiri wawe hagendamo gukira. Bakize Mwami, bavure Mwami, bagirire neza Mwami. Haleluya, haleluya. Amaraso ya Yesu asibangana inzandiko mbi zose zari zibariho mu izina rya Yesu, ahubwo bagubwe neza, ahubwo bagira amagara mazima. Turabapfutse mu maraso ya Yesu. Buri murwayi wese ahirwe, buri murwayi wese amererwe neza, buri murwayi wese akire. Turisengeye Mwami, Mwami n'abacu mu izina rya Yesu. Twatuye gukira kugenda mu maraso ya Yesu, nibakire, nibakire babe bazima. Twatuye gukira kugenda mu maraso ya Yesu, bakwakire. Twatuye gukira kugenda mu maraso ya Yesu mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami, urakoze Mwami. Amen. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Reka dusengere abadamu batwite, ukaba utwite wateranye cyangwa unkurikiye, reka dusenge. Haleluya. Mwami Yesu, turagushimiye ubwo abadamu bose batwite, wowe itanga gutwita ni nayo itanga kubyara. Amaraso ya Yesu tuyaminjagiye ku tubebe turi mu nda, barindwe kandi mwaba amaraso ya Yesu abareme bakure. Haleluya, babe bazima, bagire ingingo zose. Wowe Mwami Elohimu, Imana irema, ureme ingingo zose, ureme muri bo mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Buri muntu wese utwite uri muri aya materaniro, turatura amagara mazima, turatura imbaraga mu izina rya Yesu. Amaraso ya Yesu ashyiremo ibyaburaga, abana bakure, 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 abana b'umugisha, abana beza, abana b'umumaro, abana bujuje ingingo zose mu izina rya Yesu. Turanze imyuka ihitana utubebe, imyuka ituma havuka abana batuzuye, iyo myuka imirwe bunguri nonaha mu maraso ya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Twatuye kumera neza, twatuye kubyara neza, twatuye ibyiza byose utanga, we Mana irema, bibabeho. Kandi turasenze Mwami, ibyirukankanaga aba ba nyina, ibyirukankanaga ba se, ntibizirukankana aba bana. Imivumo yari iri mu miryango yo kwa ba se no kwa nyina ntizakurikira aba bana. Hoya, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Abana baba amahoro, abana bagira ubuzima buzima, abana bajye mu mugambi wawe. Hari impamvu wabaremye Mwami, hari icyo uteganya Mwami, bahagarare mu cyo wavuze, ni ibyiza si ibibi, mu izina rya Yesu bagubwe neza. Haleluya, haleluya. Ikibahagurukiye ugihagurukire mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Twatuye amahoro, turi mu kwezi kw'amahoro, sengera amahoro. Ahari ukeneye amahoro y'umutima, turacyasenga. Ahari ukeneye, bwira Yesu ngo Yesu wowe Mwami w'amahoro, mpa amahoro. Abakeneye amahoro y'umutima, abakeneye amahoro mu miryango, turacyasenga. Ntawe ugusengera, afungura umunwa usenge, senga, senga, senga. Hano haza abaje gusenga, senga. Turacyasengesha amaraso ya Yesu. Haleluya, haleluya. Bwira Yesu ngo mpa amahoro, amahoro atemba nk'uruzi atangwa na Yesu, amahoro, amahoro, amahoro meza atangwa na Yesu. Icyakubuzaga amahoro, abakubuzaga amahoro, ibyo byose Uwiteka bigukureho mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Abaheburayo 14:24. Minjagira amaraso ya Yesu ku mutima wawe, ibyatumaga wiheba, ibyatumaga ushira, kandi ufite Yesu, biveho, biveho, biveho. Amaraso yawe Yesu. Haleluya, haleluya. Amaraso yawe ashyire mu buzima. mu mitima yacu. Abari bihebye turasenze, abari bananiwe mu rugendo, Mwami, amaraso yawe Yesu aradusubizemo intege. Mu izina rya Yesu, amaraso ya Yesu adushyire ku rufatiro. Amaraso ya Yesu abatura natubature rwose. Amaraso ya Yesu navure inguma. Amaraso ya Yesu navure, navure, navure mu bugingo, mu mibiri. Amaraso ya Yesu adukize ibyari bihangayikishije imitima yacu, ibyo byose bikemuke kubw'amaraso ya Yesu. Ihumure, isengero, ihumure, ni igihe cy'ihumure. Yesu wari watuye, iki cyumweru ni icyumweru cy'ihumure. Iri humure ryawe ritwuzure, iri humure uko warizanye abari kuriduha ni iki, Mwami? Haleluya! Ihumure ryawe, Papa, ihumure, ihumure, uduhumurize, Mwami. Haleluya! Hari ibitangaza ujya ukora ugahumuriza abantu. Haleluya! Ihumure riturutse mu ijuru. Haleluya, haleluya! Iri humure ryuzure mu mibiri yacu, mu buzima bwacu. Uduhumurize, Mwami, uduhagarareho. Ihumure ryawe mu nzira zacu zose, ushyiremo ihumure. Hari ibitangaza ujya ukora bikamenyekana ko Uwiteka akiza uwo yasize. Wakumenye Yesu ntazamwara, ngo bamurebyeho bavirwa n'umucyo. Umucyo wawe uturasire mu buzima bwacu, mu mibereho yacu. Urakoze, Yesu. Shimira Yesu. Turagushimiye, Mwami, turagushimiye, Gitare cyacu, turagushimiye, Mwami w'abami. Cyubahiro n'ikuzo bibi byawe. Haleluya, haleluya, amen, amen. Imana ishimwe. Komera Yesu amashyi ahantu uri. Haleluya, haleluya, haleluya! Imana ihabwe icyubahiro, Imana yacu isingizwe. Tugiye gusenga. Hari ibintu byinshi twagiye dusengera bitandukanye, ariko hari igihe uvuga ati: "Hari icyifuzo cyanjye nazanye mutasengeye." Ugiye gusenga wowe ubwawe ukibwira Imana, ubwire Yesu uti: "Nari naje kukubwira ko iki n'iki." Kimubwire. Tugiye gufata umwanya, iminota 2, wisengere, ubwire Yesu ibiri ku mutima wawe, igitumye wazindutse, icyo ushaka kumubwira. Niba ari icyo umusaba, ni umwanya mwiza. Niba ari ukumushimira, umushimire. Niba ari ukumubwira ngo "Bana nanjye, Yesu," umubwire ngo "Bana nanjye." Niba ari ukumubwira Yesu ngo ugenda, yego, senga. Turacyasenga. Hareruya! Mana, tuzanye ibyo twazanye. Hari ibyifuzo twazanye, Mwami. Tugeze mu mwanya w'ibyifuzo, turasenze, Mwami. Hareruya, hareruya! Turisengeye, Yesu. Ibi byifuzo niwe ufite igisubizo cyabyo, niwe wabisubiza, Mwami, niwe wasubiza, Mwami. Ndagutangarira, Mana. Niwe wasubiza mu mitima yacu, niwe wasubiza mu bugingo bwacu, niwe wasubiza ugahoza amarira, niwe wasubiza ukagira neza, niwe wasubiza, Papa, niwe wasubiza, niwe wasubiza cyubahiro, niwe wasubiza buri wese nuko agusaba, niwe wasubiza ukumva gusenga kwa buri muntu wese, Mwami, buri wese n'ahari mu bihugu duherereyemo. Yesu, Yesu, niwe wagira neza, ni wowe, Mwami, ni wowe tubihaye, ko ari ufite urufunguzo rw'ubuzima bwacu. Ejo hacu hazaza hari muri wowe. Haleluya! Hari muri wowe, Mwami. Kwizera kwacu kuri muri wowe, ibyiringiro byacu biri muri wowe, Mwami. Turisengeye, turisengeye, Papa. Dutabare, abo gutabara nubatabare. Nanjye ndasenze mpagaze imbere yawe. Gira ubuntu, Mwami, gira ubuntu. Buri wese umva uko agutakira, buri wese mu buntu bw'igorogota biracyashoboka. Gira ubuntu, Mwami, rengera abantu bawe, tabara abantu bawe, ibuka abanyamasezerano, ni wowe usohoza amasezerano. Ibuka abo wavuganye nabo, ibuka Yesu, ibuka Yesu. Abanyempano bari muri iri teraniro, ongera usuka amavuta mashya. Nanjye ndasenze, buri wese n'impano ye. Ndasenze, Mwami, sukamo umuriro w'agakiza, sukamo kumenya Imana, ongera usuke gusoma ijambo, ongera usuke imbaraga, ongera usuke, Yesu, mu rugendo rw'agakiza. Uduhagarika ahakwiriye, utubashishe gukiranuka, utubashe gukora ibizima bituma udushima, bituma bikunezeza. Turasenze, Mwami. Abari kurira nubahoze. Mana, ihoza abarira. Mana, yibuka isezerano. Tabara, tabara Mwami, tabara abari barushye mu rugendo Mwami rw'ubuzima. Erega duhuriramo na byinshi Papa, ariko byose tubisutse imbere yawe munsi y'umusaraba, mu buntu bw'igorogota, aho niho twahungiye. Waravuze ngo birarangiye, birangize Yesu we Arufa na Omega. Erega niwe ugira ibyo utangiza ukanabirangiza, Omega we, Arufa we. Hari ibintu byiza watangiza mu bantu bakabona ubutabazi bagatabarwa, hari n'ibyo warangiza abantu bakabona ineza yawe bagatabarwa. Yewe Omega, Arufa na Omega, Yesu wazutse, uzura abantu bawe, abari bapfuye, abari bananiwe, bari bacitse intege, abari bihebye, subiza intege mu bugingo, bagarukeho. Uri Papa mwiza, haleluya. Ntacyo tukugaya Mana, hari ibyo wadukoreye n'ubundi dufite amashimwe, hari aho wadukuye Mana. Ntiwumve tuvuga gutyo, ntiwumve dusuka amaganya y'umutima, ntiwumve tukubwira n'intimba, ntiwumve abantu Mwami, buri wese nuko yaje imbere yawe, kugira ngo ntidushime ibyo wakoze Mana. Erega turabyibuka, watugiriye neza. Iyo tutanakugira bamwe tuba twarasebye, bamwe baba barangaye, ariko kuko ari wahabaye, wagiye witambika. Bikore Yesu, kora n'ibisigaye, kora mu nzira zacu zose, mu buzima, mu mwuka, kora Mwami, kora. Subiza buri wese uko agusaba, umva gusenga kwa buri wese, akira amasengesho yacu, icyubahiro n'ikuzo bikugarukire. Twakiriye gusubizwa nawe. Umaze kubibwira Yesu, ubwira Yesu ngo nakiriye gusubizwa nawe, kuko tubimubwiye niwe gisubizo cy'ibibazo dufite. Haleluya, twakiriye gusubizwa nawe. Twakiriye Mwami umugambi wawe, ibyo wagambiriye kuri twe. Twakiriye imbabazi zawe n'ubuntu mu izina rya Yesu Kirisito. Turafata mpiri umwuka wose utava ku Mana. Mwami, ndasenze ibyo Satani yari yagambiriye muri iri teraniro mu bantu, ibyo ndabisibye, ibyo nagumye kubona bicaracara, ibyo byose nibivemo mu bana babiri. Mwami, ndabasengeye nanjye basutseho amaraso yawe ngo barindwe mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu. Umugisha umuntu wese wateranye, girira neza umuntu wese wateranye. Kandi Mwami, gusenga kwacu kujye muri cya cyabya cy'izahabu gihora imbere yawe, kijyamo amasengesho y'abera. Haleluya, haleluya. Mwami, turasenze, hari gahunda dufite y'amasengesho, tuyishyize imbere yawe. Bashisha umuntu wese Mwami, duha imbaraga zo gusenga mu gihe nk'iki. Si igihe cyo gusinzira, si igihe cyo kurangara, ahubwo ni igihe uri gushaka ngo tuze imbere yawe tuganire nawe, ni igihe uri gushaka ngo tuze imbere yawe utubwire, ni igihe uri gushaka ngo tuze imbere yawe utubere umujyanama, ni igihe uri gushaka ngo tuze imbere yawe udukize, dukize ibyaha, udukize akaga, udukize amakuba, udukize mu nzira zacu zose. Ni igihe uri gushaka ngo tuze imbere yawe utwigishe, uduhugure. Reka tumenye ko ari igihe cyiza mu izina rya Yesu. Udukureho imyuka ihora mu izina rya Yesu, kuko abantu basenze nsutsemo umuriro, umuriro w'Imana mu mpande enye z'isi. Buri muntu wese wateranye n'igihugu aherereyemo, dusutsemo umuriro. Imyuka yirukankanaga abantu kubera ko basenze, iyo myuka ishya ikongoke mu izina rya Yesu. Nanjye ndishinganishije amaraso ya Yesu. Ubuntu bwawe Mwami buntwikire mu maraso yawe Yesu. Gumya unyuzuza imbaraga, mucyo wawe urusheho kundasira cyane, imbabazi z'Imana zinzenguruke. Yesu, urukundo rwawe rungote, mu buntu bw'igorogota niho nziye. Wowe wampamagaye, unkoreshe mu gihe nk'iki, unyuzuze Yesu, unyuzuze mu izina rya Yesu, nkore kubw'ubushake bwawe gusa mu izina rya Yesu, mu maraso yawe, mu buntu bw'igorogota niho mpagaze. Ungirira ubuntu Mwami, ungirira ubuntu, ungirira ubuntu Mukiza, ntaba ari njye, ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Urakoze Mwami, haleluya, urakoze Papa, turagushimiye. Amen, amen. Turasoje gusenga. Imana ihabwe umugisha, Imana ihabwe icyubahiro, pardon, mbivuze nabi. Namwe kandi muhabwe umugisha kubwo guterana. Reka dusorezeho zaburi yacu ya 91, reka abe ariyo dusorezaho. Zaburi ya 91, uravuga amazina yawe, ubundi usengere muri iyi zaburi ya 91. Turayikoresha kugeza uyu mwaka urangiye. Uravuga amazina yawe ati: "Njye runaka, njye Mama Ebenezer, ndi mu rwihisho rw'Isumba byose, ndahama mu gicucu cy'Ishobora byose. Uwiteka, ndakubwiye, niwe buhungiro bwanjye kandi uri igihome kinkingira. Yesu, uri Imana yanjye, kuko Yesu ari wowe unkiza ikigoyi cy'umugoyi na mugiga irimbura, ukambundikiza mu moya yawe. Kandi Yesu, munsi y'amababa yawe aho niho mpungira. Yesu, umurava wawe ni ingabo n'icyuma kinkingira. Igiteye ubwoba cya nijoro ntikintinyisha, cyangwa umwambi ugenda ku manywa, cyangwa mugiga igenda mu mwijima, cyangwa kurimbura gutsemba ku manywa y'ihangu. Abantu 1000 bazagwa iruhande rwanjye, abaha inzovu bazagwa iburyo bwanjye, ariko ntibizangeraho mu izina rya Yesu Kirisito. Ahubwo rata Yesu, nzabirebesha amaso gusa, mbone ibihembo by'abanyabyaha, kuko ari ubuhungiro bwanjye, Uwiteka wagizeho Isumba byose ubuturo. Nuko mu izina rya Yesu Kirisito wazutse, nta kibi kizanzaho kandi nta cyago kizegera ihema ryanjye, kuko untegekeye abamarayika bawe ngo bandinde mu nzira zanjye zose. Barandamira mu maboko yabo mu izina rya Yesu, ngo ntakubita ibirenge ku ibuye. Mu izina rya Yesu ndakandagira buri ntare yose n'impoma, ndaribata buri mugunzu wose w'intare n'ikiyoka. Yesu, kuko wankunze akaramata, nicyo unkirije, ushyize hejuru kuko namenye izina ryawe. Bazanyambaza, ndakwambaje Yesu, nsubize, wumve gusenga kwanjye. Yesu, bane nanjye mu bihe byose nca mu makuba no mu byago, ibyo ncamo, ibyiza, ibibi, aho hose Yesu bane nanjye. Yesu, unkize, umpe icyubahiro mu izina rya Yesu, kandi umpaze uburame mu izina rya Yesu. Ndarama kandi uranyereka agakiza kawe. Amen, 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 amen. Amen. Imana ishimwe. Amina. Yesu ashimwe, Yesu.